Nyuma yaho barazi inzoka ndazibereka nyinshi unanaberetse n'indi nayo maze iminsi nkuye ku muntu ariko yanze ko ako nta kibazo kuko ntabyo nikekaho ndi umurozi ndavura uyu seti wagira ngo ibyo akoresha wagira ngo niho abikomora mbyumva data yambwiraga ko uriya mukobwa yitwa Nyirangabe yaje kurigita kubera agahinda yari afite aherekeje murumuna we agiye kurongorwa i Burundi كيف نمو هانكا داكاس hari ikintu dukora kirenze kuba ari promosiyo abantu bafite uburwayi bose nitwa Karekezi Seti uzwi ku izina irya mukuru aba ndo muvuzi gakondo uboneka mu rugaga rw'abavuzi gakondo mu Rwanda ariko mbona ari impuzamahanga nitandukanya n'abatobozi akora ibintu bigaragara abandi batakigana kandi noneho bisaba imbaraga koko mu kuvura nditanga kandi nkagerageza gukurikira ikibazo cy'umuntu kuko iyo umuntu afite ikibazo ntumugeragereza ikibazo cyamuzanye uburi mu bashinyaguzi bo Frimagis yigeze yansura ariko mbere nimanaga makuru na nubu ntago nkunda kubikora iransura iraza insaba ko nabaha ibiganiro nyuma yaho ndabibaha na nyuma yaho bakomerezaho ariko nabona bakigaruka ariko nta kibazo kuko ntabyo nikekaho ndi umurozi ndavura ubwo icyo gihe baraje bansaba kubereka imbaraga naberetse byinshi bansaba akanyamasyo nsina kabereka bansaba inzoka sinayibereka ariko icyo gihe turwana n'imvura bari ba yari igiye kutubuza gukora nyuma yaho barazi inzoka ndazibereka nyinshi unanaberetse n'indi nayo maze iminsi nkuye ku muntu ariko yanze ko mutangazanga kuvuga n'itangazamakuru kuko si byiza kujya abone bavuwe atari yanakiragaragare ibyo ndumva ariko bimeze kubusobanuro bwinshi ndumva nta bintu byinshi nakagombye kuvuga ku byinshi biba byivugira ziriya nzoka kenshi abantu babona uri kurwana nazo ubundi urazitunze cyangwa ni zo wadusobanurira uburyo ki ziboneka mu gisekuru bari bafite ubushobozi bwo kuba twakoresha inyabisambu gukoresha izo umuntu yoroye ariko kugeza ubu ntabwo twituzoroye ahubwo ni bimwe mu byo tuba twateguye aho babiteze babiroga abantu ariko unabona ari ibintu birenze kuko nkabibasangiza kuko namwe mba mubinsaba ariko kuno munsi mwaje muje kureba umuntu waje kunshimira ariko kuko ngo yishyuye amafaranga kuri we ngo ni menshi kuko n'abantu bo mu cyaro batishoboye bagurisha uduka bagira gute bari avuza bavuje ko shihashika na hehe ni butarahantu bitabona ari karayezi amafaranga barashirirwa ubu yari ku ishuri na bamusabira uruhushya ubwo nicyo kintu cyari kitaje ishinga kuba abishoboye bamufasha akiga karangiza ko nanjye nakoze ibyo nshobora ndamuvura arakira Ah, sa. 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 Ah, sa.
biriya biyoka mbikura ahantu mu buryo bwo kuvura ni nkuko najya kuvura umuntu nkasanga barahatabye ibirozi bindi barahatabye amagufuka cyangwa amenyo ariko ibyo nabo rakirwa mbibireka kuko nta kintu bifasha ariko nka kirya cy'igikoko kiba cyarayukanye abantu mu muryango kikabamenesha hakaba ibyatsi cyo kukibereka nta kibazo gihari ntago nakihererana n'ubu hari ahantu hari uruziramire rwabujije abantu muri cyangugu gusarura ibyayi narwo ndashaka kugenda nka ruhakura namara ku ruhakura bakabasha gusarura ibyayi byabo nkagira nka rurekurira mu mashyamba akomeye ntago nzica ndagira nka rurekurira hano mu mashyamba akomeye ikaba mu zindi nyamanswa nk'iyire kuriye mu mashyamba ikagenda nta bishobora kuba yagira abandi ijya kubangamira cyangwa uba wakemuye ikibazo burundu ibyo unuvuga ngo ujya kukoroga arabaza akagutongera akoresha amazina yawe akoresheje n'ibirozi bye aba yarahawe n'uwabimuhaye nyine dusenya uwo mutongero tugafata ibyo bimandwa n'ibizimo byayihagurutsaga tukabiyikuramwo ikagenda ari inzoka isanzwe na buriya bura ntago bikirimo ariko urabona ifite amatiku menshi cyane nabwo hari imiti ni ngomba kubanza nkayiha bikayishiramo nkabona nkagira nkayerekura mu mashyamba akomeye adatuwe kabinyagasozi bisanzwe kuko n'abaroga bayiterereza bakoresha inyagasozi cyangwa izo boroye ariko n'umuntu uzi ko kwa sekuru zihari ndagira nka zihamukurira uzi ko yaziciririye uzi ko hari ibintu yaciririye bibyara ibirumagugwa nk'ibyo nawe ndagira nkamufasha nkabihamukurira seti hari umusaza wigeze atubwira ati bakeka ko waba ufite ibisanira n'umwari wa musaza yewe nitwa Rwaburede Manuel navutse igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na kabiri amateka y'uyu mwari mbyumva data yambwiraga ko uriya mukobwa yitwa Nyirangabe yaje kurigita kubera agahinda yari afite aherekeje murumuna we agiye kurongorwa i Burundi aza rero afite agahinda ageze aha niko kurigita ayo mateka ni uko nayumvise niko data yambwiraga bihuriye he rero n'uyu uyu seti wagira ngo ibyo akoresha wagira ngo niho abikomora kubera aka gatare nyine karigiswe kera ariko ibyo akora usanga akenshi ugira ngo niwe bituruka kuri aka gatare wowe ni iki wamusubiza gakondo zose genzi ko ariko negite zirahura yaba ari imigiranire yo ku butaka y'ikirere n'iyo mu mazi birahura bifitanye isano ariko ntabwo bishobora kumvikana ko icyo gihe byaba byarakoreshejwe ayo mateka y'umwari ntabwo ari igisa ari uko ndi gukora cyangwa se ngo nkore kuko yahari igitiye ariko ibintu byose birakura Ruganzu na Gihanga wahanze ingoma igihumbi byose biri kumwe n'umuco wa Kinyarwanda umuco tuwukura hamwe cyose uwutaye abantu benshi rero bashobora kwibaza uko bakubona cyangwa se uko bakwibariza byinshi bakubona kumbona nagumye kuzajya ngerageza kudatanga amanamba kuko mbona abantu benshi batanga amanamba biyamamaza ariko kumbona ushobora kwandikamo Karekezi irya mukuru ukabyandika muri usacinga muri YouTube ukarekamo Karekezi irya mukuru urambona ibikorwa
bwa gakondo ukabonamo nomero za telefone ariko nazona nazibaha cyase mukaba mwanazandika no ku rubuga ushaka kugira ngo anyibarize cyangwa se yivuze tukamufasha kuri cyo tubereyeho ni 078 4789 5 9 ni 078 4789 5 9 karekeze rya mukuru kuri YouTube channel. كيف نوم هانكا داكاس؟ hari ikintu dukora kirenze kuba ari promosiyo abantu bafite uburwayi bose bahereye ku itariki n'umusituri zingahe kwa babyibuka turi kuri 31 guhera ku itariki ya mbere bose bazamanuke umuntu yitwajije 3850 yisuzumiro nitwera gutuzumira menshi yari umuntu uri mu mahanga atanga amadorari 35 akaduha amazina yiwe yari umuntu uri mu Rwanda aduha 3850 by'amanyarwanda kuko urumva hari kwambuka umupaka mu gisekuru kindi cyangwa se kwambuka umupaka mu bakurambere bahande b'abanyamahanga dusabiramo uburenganzira niyo mpamvu aduburwa yisuzumiro gusuzumirayo abo bantu bose bemerewe kuvurwa bagakira nta mafaranga batanze ariko nyuma yaho hari cyo bita gushimira ushimira uhere ku 10,000 kugera ku 6,000,000 tuzabavura kugeza uko uku kwezi kuzaba kurangiye uhere ku itariki ya mbere tuzabavura ubashije aza ajya mu byumba bitandukanye inaha dufite amahoteli agakoresha icyumba cye nkamuvuriramo kuko nta bitaro twemerewe uza yivuza ataha akaza abo bantu turabafasha tuzabibakorera kandi nyuma yaho hazemo abantu b'intwari biyemeza ko nibakira bazagaragaza ko bakize. bavuga ko yari arwaye bisatsi kukupe amena mabirahure atera amabuye bagashyira mu nzu bagakinga kamena kugira ngo asohoke ariko gye nari nzi ko atagomba gukira none ndabona yarakize yabaye kuno agushima imana rero ubwo uyu muganga we ni ikibazo munsi nibyo nari nzi ariko rero bakaba bazi abandi bavuga ko avura pe yewe ntunguwe no kubona uyu mukobwa n'ukuntu namubonaga ni nacyo gitumye rwose nemeye kubivuga yewe nitwa Nkurunziza Leonard icyo nzi kuri uyu mwana nanjye nihuriye mukecuru kubera ko wabonaga ko nyine mbese ari umwana utari hamwe akubita amakofi birahuri akabimenagura agasimbuka kirukanka
akareba umuntu kujisho akirukanka nge nta nakubeshye narebaga na nareba sete nkavuga nti bibi ni uburyo ntabwo nakwemera ko uyu mwana zanakira ariko hano yanakoze nibintu ngiye kubera ko nabanyamakuru mbese bahaje ba televiziyo imwe mu ma televiziyo ari muri iki gihugu baza hangaha bagirana ikiganiro na sete uyu nguyu natwe abaturage mbona ibintu yakoze numva ndanamutinye cyane ngiye kuko hari n'amagambo namubajije namubwira ese seti hari nkaho yafashe akantu kagahembe gato cyane kangana n'urutoki agatunga inkoko yari afite nzima inkoko ngiye kubona mbona ikubise ijosi irapfa namubajije ese seti uretse mu by'ukuri mbwije ukuri ino nkoko ukwitunza aka kantu igapfa umwana w'umuntu we ntiwabikora ngo apfe araseka ati hoya bintera ubwoba ngiye seti afata ikayi itanditseho Rivierge ikayi agafata amakara arayahonda ikariri ngiri ikesha nyine ifu yayo agashyira kuri rwa papuro akajya gutya gakuba ayo kubona ukabona amagambo yanditse kuri papuro icyapa kize cyane haraho yavuga ngo ese mwaje hano gukora iki tukabisoma none akavuga ngo usubize uti nazanywe niki ukabona iyo nyandiko kandi na makara yakubye ku rupapuro ruri Rivierge ibyo bintu birantangaza seti arongera ko ryitangaza ahangaha imvura yari ikubye abanyamakuru ba televiziyo baraha arababwiye ngo yahagarika imvura bari bambwiye ngo nituza hano imvura iraza kugwa ngo nituza kureba n'umupfumu kandi byabaye ndikubaza hariya ibyo bintu bari babimbwiye yego niko bigomba kugenda kuko iyi ni impano ikora ku butaka dukoresha ibimera niyo mpamvu bigomba kuvomera nimba twakwegama kwanze imvura ikabanze gahita nimba twakora iki ntacyo twakugama yes abakurikirana Primax byashoboka ukagabanya imvura kabiretseho ubigenza gute ibyo bintu twabifashe nk'ikinyoma gishaje cyane tubabaho umugabo rero niba ari byuzanye wapi aho tubyemera umunyamakuru ati ati mwanze kuza mu nzu sintuma mwugama muguma hangiye kwihagarika imvura abanyamakuru bati rero ngasha ibyo bintu bikora turemera ubigenza gute ubigenza gute buretse turebe reka turebe harimo kutubwiye ngo washobora kugabanya imvura akazi kagakomeza tukakomeza tukamubaza natwe ibyo cyakumubaza reka turebe ukuntu bagabanya imvura genda unzanire byeri hari iyo turashaka kugira ngo igabanuke byakunda nagenda arebeza buryo akazi kacyo twagakomeza hano turashaka kwigabanuka urabona ko yiyongereye yabyara ikibazo ibi bintu birashoboka mu by'ukuri kuko cyane na Primax TV umupfumu arimo kutubwira ngo ajya kugabanya imvura kandi bari bambwiye ngo nujye hariya imvura iraza kugwa byabaye noneho arimo kutubwira ngo ashaka kugabana icyo kintu ugiye kukwambara ni iki iri ni ikamba seti yahise agenda azana akantu urazi bino biti bitango abadamu babuha gashaje cyane kandi uye nanjye ndakareba kano kantu ni kabi cyane agira gutya arangije akubika hasi akubitse imvura ari kubye ifite bijojo babyatari binini cyane iri ni ikamba ikamba hey. Ndabona rifite uruhu rwe inka ihene cyangwa ni ingurube oya ikamba ryo ntago ryarisobanuzwa kirazira risobanuzwa ku muntu urihawe akarisobanukirwa byitwa ikamba reka turebe imvura none ukuntu iri bugaba uri bugabanye akazi kacu gakomeza Primax TV wayumvise for real imvura yagiye wabigenje gute ntabwo ubibonye yego kiriye kuri rampinga ndayubika imvura isije urayibona wapi ntabwo uri bwongeye kugaruka oya nigaruka irabara amahane buriya turahita tuyihunga imagine ibi bintu birashoboka kweri none ntabwo uhari se nabibonye ubwo ndimo kwibaza ukuntu genda shebuja w'abapfumu nese ntabwo nabari ababaze ntabwo mubibona imvura cyagwa ngo ntabwo ari ubwa mbere bibaho mu by'ukuri nanjye amatsiko wagize
niyo ngize mbonye bira bintu nange bintu n'ubwoba cyane kuko nabimoye ko imbora twa tugiye kugama none imbora ihise igenda koko ahubwo nje nange ngize ngo agiye kumbesha ko yambwiye ngo ngiye kwigabanya nange numvaga ko ari bukorwe n'isoni none dore ibintu koko birabaye ukecuru n'etubwiye yewe rero uko mbibonye mbonye rwose avuze ati nimunzanire ibyeri yubika kari akantu mbona yamvura ya jojo bagahita igenda tujyagizeho gutya rubika sintumbaze ibyo yavuze muri we imvura ahise ihagarara turumirwa cyane seti arongera nararebaga itangazamakuru rihari seti afata agasafuriya ngerangije asemo nk'amazi nk'amacupa nk'ane afatisha imbabura iriho amakara yatari nyine mbese yafashwe cyane arangije bashyiraho ya mazi amazi araserura ashyira umuntu w'umudamu hano w'umuturage wacu tundebere ntaza kubeshya abantu mbatuburira amazi yahise aserura aseruye abatuma umuhati bazana umuhati hano hepfo azana umwana yareraga w'umukobwa amwicaza ku ntebe Denise arangije shyiramo ya mihati amashami yayo gutya akajya afata umwana amutegeka kwiyambura urazi abana b'abakobwa buriye batangiye kugira amasoni kare kandi ni ngombwa mu muco nyarwanda umwana yanga kwiyambura hejuru asigarana akantu k'agasengeri yashaka kutwereka iki kutwereka ko ibyo agiye kutwereka by'umajibwe arabikorera ku mwana we turavuga tutire n'itangazamakuru baramubwiye ati wapi uyikoreho nawe ugiye gutwika umwana ati mundeke umwana yicaye ku rubaho arangije kuzamo ya mihati igatogota yamaze agatogota ya mihati irimo akajya mukubita gutya umwana tukabara ntataka nabashya rwose abivuge ndahita ndekesha agora não tem nada não tem nada não tem nada não yabaza ati nanjye mubigire ndibe abeze uyu mukobwa we afite ubwenge yakojeye mamukojeye tubona ntatatse yafashe ibindi byibuka byose kuko njye no kwitangazamo ku ikoranabuhanga nasohotseho n'ubu barimo baramfata amajwi n'amashusho nzasohokaho afata inkondo niba nibuka inkondo y'agacuma y'agacuma kuno umuntu akata agacuma ashaka kukondora azana amazi asukamo sinzi akantu yazanye utuntu tw'udufu amenamo muri ya mazi ngiye kubona mbona amazi araserura twese twarebaga gutya abantu bose barumirwa ni byinshi namubonyeho ahangaha seti irumva ndatinye cyane gusa ikintu namusabye ibumoso atakoze ni inzoka bahoraga bambwira ipima ibiro bitatu hano hari umunzani yayishyiragaho bakayisangamo ibiro bitatu uwo munsi yarabyanze nayo ifite amatsiko yo kureba inzoka ariko benshi cyane barazibonye ahangaha azifite mu ncamake ni byinshi navuga ariko muziho ariko ni bimwe mu byo nabonye uwo munsi ibyo mbatangarije arambwira ati ni wowe mbona ko itangazamakuru aranyereka nanjye iwa nyine yatirwa amagara rero n'umukecuru uzi uko amwe ati n'uturimo twose ugomba kutwihorera ni gukora kubera uko namubonaga arwana bamutera ibirahure atera bimena atera amabuye nitwa Mukantwari Donata nageze ikibazo cy'umwana warwaye muvuza kenshi mu kizungu njye tarenge gitwe ariko umwana yanga gukira buri munsi nakoreshaga amafaranga menshi mbona birandenze kandi akarwara afite imiti yo kwa muganga y'ibutare nza kubona bindenze rero nshakisha uburyo bundi namuvuza muvuza mu kinyarwanda nagize amahirwe mbona umuntu umumvurira
yitwa Karekezi Sete ndamushima yangiriye neza cyane yarankuriye ko yaritanze akora umurimo ntari nshoboye wari wananiye rwose Imana ijye mumera umugishangiriye neza kuko yaravunitse cyane ariko yambereye imfura ntiyandya ntiyambeshya amvurira umwana ndashima Imana umwana wanjye ni muzima turi kumwe mu rugo ni inkumi nta kibazo ariko nakoresheje ubushobozi bwinshi nkoresha amafaranga ndenze kahe nta kintu ufite ndi umukene kandi umwana hakiriye ansaba gusubira ku ishuri yatangiye kurwara yiga mu wa mbere muri nayini arangiza akira uburwayi abo batangiranye bararangije yabumaranye imyaka ine ubwo rero nkaba ngira ngo mwizo mbaraga natanze ntashoboye niba hari umuntu w'umugira neza wangirira neza akamfasha rwose kuko umwana aransaba kwiga kandi nta bushobozi mfite nagerageje kumushyira mu myuga byo kugira ngo mwereke ko yakwiyumva mu bandi bana no gutinyuka abantu ubwo ari mu myuga ariko abonye uburyo yiga agakomeza yakomeza kwiga ariko nta bushobozi mfite mwene nasabaga ko niba hari umugira neza waboneka natanga nomero yanjye ya telefone hakagira umfasha cyangwa bamfasha agakomeza kwiga mfashijwe n'abagira neza nomero za telefone zanjye ni Tigo ni 0 7 5 3 4 6 8 ndashima rwose Seti yarankoreye amaze ninza mutakoze Manuel ubwo mureba Seti rero ni muganga uvura abantu barwaye mu gahanga cyangwa se ndarwaye mu Seti aravura cyane ahereye kuri uyu mukobwa mwabonye nawe aramuvuye kabisa dore nawe yarwaye mu mutwe kumwabibonaga n'abantu bose babibonaga Seti umuntu arwaye ushobora gushaka umugabo Seti dore nguyu hano umuntu arwaye wawe aramuvura agakira si ibintu byo kubeshya dore atuhera ku musamu dore yakoreraga n'aho ngaho Seti arakuvura pe by'intangarugero bimwe byo kuvuga ati arabeshya ntabwo umuntu arakira rero ni umukobwa wamureberaho ndabeshyara ubwo nagire icyo muziho ni ukuvura cyane rwose nta kibazo pe